inama y'umunsi. Silence has never betrayed a man. Guceceka umutuzo ni inshuti itagambana. Ese wigeze wibaza impamvu abantu bacecetse aribo batera imbere, aribo bakire benshi sifite? Muri iyi nama y'umunsi ndaza kuguha urugero rw'amazina akomeye kuri uyu mubumbe. Abantu bakize cyane kandi bacecetse, ndetse n'impamvu guceceka kugira uruhare rukomeye mu iterambere ry'umuntu. Hano hari imwe muri psychology theory zigabanyamo abantu mu bice bibiri cyangwa se mu moko abiri. People have two different personalities. Abantu dufite imyitwarire cyangwa se imiterere itandukanye mu buryo bubiri. Ubwo buryo bubiri kandi nibwo dukuramo imbaraga. Ba bantu bakura imbaraga mu munezero, muri socialization, mu gusabana, mu gusangira, kuganira cyangwa se guhura n'inshuti, abo bantu bitwa extrovert. Naho kandi ba bandi nabo bakura imbaraga mu mutuzo no guceceka, kumara umwanya ari bonyine, aba nabo bitwa introvert. Uti none se abantu bakunda gusabana no kuganira bo ntibatera imbere? Of course they do, nabo batera imbere. Extraversion and introversion, kuvuga no guceceka, byose bikoreshejwe neza bitanga umusaruro, ariko cyane cyane guceceka. Za business zisaba ubufatanye, gukorera hamwe, public speaking, ibiganiro mbwirwaruhame, ahangaha biba byiza ukoranye na extrovert person. Ahangaha byaba byiza ukoranye na wa muntu uzi kandi ukunda kuvuga. Urugero nk'abacuruzi b'imyenda, abangaba ni nk'itegeko, bagomba kuba bazi kuvuga byanze bikunze. Ariko nyamara mu bantu bakoze ku gasongero bakize bya mirenge, they are introvert, baracecetse. Aha nakubwira nka Bill Gates, umukire benshi muzi, niwe wahanze ikitwa Microsoft Corporation. Hari kandi Mark Zuckerberg, ni computer programmer, uwo bita umwami wa Facebook, niwe CEO wa Facebook, ndetse na Albert Einstein. Albert Einstein uyu ni umunyamibare w'ikirangirire watsindiye ibihembo byinshi cyane birimo na Nobel Prize. Aba ni abahanga, ni abakiri, si yaba yarigeze kumenya impamvu babaye successful cyangwa se babaye ibirangirire, haba mu mateka ibikorwa byabo byanditse ndetse n'amafaranga batunze n'uko bacecetse. Ndakubwira impamvu zigera kuri zirindwi umuntu ucecetse atera imbere. Number one, they are great planners. Impamvu ya mbere umuntu ucecetse atera imbere, arategura. Abantu bacecetse bafata umwanya uhagije wo kumva no gusesengura amakuru mu mitwe yabo ku kintu runaka. Ntibavuga menshi kuko baba bahuze mu mutwe. Umuntu ucecetse umusabye kugukorera raporo cyangwa se kukwigira umushinga, afata umwanya uhagije, ariko aza byose byuzuye, buri kadetaye kose yagatekerejeho, akakwereka buri kibazo gihari, igishobora kuvuka, ndetse n'uburyo byakwirindwa cyangwa se byakemurwa biramutse bivutse. Kubera iki? Bafata umwanya munini wo gutekereza no gutegura. Number two, they are good listeners. Icya kabiri, aba bantu bacecetse bazi neza gukora ni ugutega amatwi. Abantu bacecetse batera imbere nta nzira ya bugufi banyuzemo. Kubera iki? Kugira ngo ubashe guhabwa inama neza, bigusaba gutega amatwi. Numvise imwe mu ntwaro nyakwigendera Nelson Mandela, umuyobozi w'intwari isi itazibagirwa, yakoresheje ngo abashe kuyobora neza. Iya mbere yavuze ni ukwiga kuvuga nyuma. Iyo uvuze nyuma, icyambere, biha ibyiyumviro byiza bavuga ko batezwe amatwi. Ikindi, kuvuga nyuma biguha amahirwe yo kubanza kumva imyumvire n'ibitekerezo by'abandi, ukabona kugorora icyawe. Erega ni nayo mpamvu bavuga ngo we don't learn from talking, we learn from listening. Uvuga arumva ariko uwumva ariga. Icya gatatu, abantu bacecetse barusha abandi, they are very creative. Barahanga, bararema. Niyo mpamvu byagutungura kubona umunyabugeni, umuhanga mu gushushanya, ugira amagambo menshi. Ubwenge buba buhugiye mu gutekereza icyo byatanga aramutse ateranyije iki na kiriya, kandi creativity, guhanga udushya, nicyo business nyinshi zibuze muri iki gihe. Icya
Icyakane ba abantu badakunda kuvuga bitondera amagambo bakoresha. Bavuga amagambo make ariko aremereye arimo igisobanuro cyumvikana neza. Urugero, mugenzi wawe ashobora kugusaba lift yakubaza niba byashoboka ko wabanza ukamufata ukaza kumufata ku kazi cyangwa se wamugeza ku kibuga agafata indege nawe ukamwemerera byihuse utabanje kubitekerezaho nyamara mu nzira uri kugenda ugatangira kubona ko wabaze nabi byawe bigiye kwangirika we wamwihutanye mu kazi kakawura gakerewe nyamara byashobokaga ko wari kumuhakanira agashaka ubundi buryo butari ugira icyo bubangamira kuri gahunda zanyu mwembi ariko ibi ubanguka mu kuvuga no gusubiza atatekereje ntiyabibasha. Icya gatanu ndakubwira kuri aba bantu they are great observers. Bari observer, barareba, baritegereza, baragenzura. Ntibashobora gushora imari muri business batarasura kandi mu bihe bitandukanye. Sometimes is the quiet observer who sees the most. Umuntu kano yucecetse ni ubona byinshi. Icya gatandatu kuri introvert personalities ku bantu batuje they keep only best people bagumana n'abantu bakebeza they are so selective mu bushuti bemera cyangwa se batanga baratoranya kuko bakunda karite kuruta quantity bakunda bike byiza kuruta byinshi bipfuye bagira incuti nke bashobora kwizeraho ubufasha mu bihe bigoye apana babandi bazaguhunga bigoye bakagufana bikemutse you are who you hang out with uruwo musohokana nushaka kumenya imyitwarire yawe we n'uburyo sosiyete gufata uzafatira urugero kuri wa muntu mugendana. Icya karindwi ari nacyo cya nyuma mu byo nabateguriye abantu bacecetse bakurusha barizerwa. Ibaza ari ku mukozi ukora muri banki ushobora kubaza password irinza amafaranga yawe umuganga ukuvura indwara udashaka ko abandi bamenya kurwaye dokiteri ushobora kuba yarabyaje abagore bo muri karitsiye hafi ya bose ibaza agize amagambo uko byagenda attractive bird never build a nest inyoni igira menshi ntiyubaka icyari. Si nkubujije kuvuga cyangwa se kuganira ariko menye igihe cyo kuvuga no guceceka that's why they say a silent boy plus a talkative girl always make a perfect pair niyo mpamvu bavuga ko umuhungu ucecetse n'umukobwa ugira menshi bakora couple nziza. Inama y'umunsi nitwa Claudette Nsengimana ndabashimiye mwebwe mwese muherereye mu bihugu bitandukanye ku isi mukurikira inama y'umunsi buri munsi wowe ufata akanya kawe ukansigira commentaire Imana iguhe umugisha izindi zo mbuga nkoranyambaga nkoresha rero kuba wifuza kuganira nanjye mu buryo bwihariye haba Facebook haba kuri Instagram ushobora kunkurikira haba kuri email ushobora kunyandikira kuri WhatsApp nubwo message aba ari nyinshi ariko ndagerageza gusubiza hanyuma kandi mbere yuko ngenda kandi ndashaka kubwira wa muntu utazi guteka abakobwa n'abadamu bashaka gutera neza kandi mu gihe gito ukaba wagira ikibuno no munda wifuza bitaguhenze abantu mubangamiwe n'umubyibuho ukabije imisatsi icika yanze gukura abantu barwaye ibiheri byanze gukira hari YouTube channel yitwa Celine Horace wasangaho igisubizo cya buri kibazo cyose ufite akakanya abantu bazengerejwe n'uruhu hariho byose byose ushobora kuba wakwifuza kumenya ndetse n'uburyo wabikoramo aho wakura amavuta yakesha uruhu rwawe yakuraho amatashe icyo wakora kugira ngo umusatsi wawe wanze gukura ukure uburyo wabigenza kugira ngo wikorere keke mu rugo hariho ibintu byinshi bijye bitandukanye nkuko mubibona kora subscribe like and share kuri Celine Horace channel uzanshimira nyuma ndabizi.